bagaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ngo umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yo bavaga ino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu mijyi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse Rekamba suhuze mwe mukuri iki kiganiro indashyikirwa za karere ka Nyaruguru. Kugira umuturage ubayeho neza ufite ibyibanze bikenewe umunsi ku wundi niyo ntego umuryango Adenya ukora mu karere ka Nyaruguru washinzwe ugamije mu kubigeraho. Adenya yafashije mu guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi izamura ubukungu ufasha mu kwimakaza imibereho myiza ndetse no kwimakaza imiyoborere myiza ifasha umuturage kugira ijambo mu bimukorerwa. Reka muri iki kiganiro indashyikirwa za karere ka Nyaruguru tugana inyabimata maze tuganira abaturage baho batubwira imikoranire yabo n'umuryango Adenya ukorera muri uyu murenge ariko twitse cyane ku ishuri ryigisha abaturage ubuhinzi bukorerwa ku buso buto kandi burengera ibidukikije rya Rutiti. Muri kiganiro kandi turaturikwe n'umuhuza bikorwa wa Adenya ni Bwana Turahirwa Juvenal nawe adufashe mu gusobanukirwa byinshi mu mikoranire ya Adenya n'abatuye imirenge ya Nyabimata Muganza munini na Busanze ibikorwa bya Adenya bigera cyane. Yiditeho burezi kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro indakirwa za karere ka Nyaruguru. Umwanzu za konga arakagwishanga arakagwishanga inyuma y'ishyamba arakanibambari dakanyuye ngwajo mu gitondo izamurye munda bizamurye munda mu kwishakamo ibisubizo ku bibazo byari biri mu bice bya Nyabimata na Muganza mu myaka y'1980 abaturage baho bashinze umuryango ugamije kubafasha kwishakamo ibisubizo mu iterambere ryabo ugamije kandi ko abaturage babaho mu buzima bwiza. Uyu muryango bawuhaye izina rya Adenya Association pour le Développement de Nyabimata. Uyu Turahirwa Juvenal umuza w'ikorwa wa Adenya atubwira iby'umuryango Adenya ugamije. Adenya ni umuryango nyarwanda utari wa leta ukaba waravutse mu mwaka w'1982 ukamaze imyaka 37 ukorera mu cyaro. Icyicaro cyawo kikaba giherereye mu murenge wa Nyamata akarere ka Nyaruguru intara y'Amajyepfo. Muri rusange ngiye kuvuga Adenya navuga ko Adenya ifite icyo twita intumbero. Intumbero yayo nuko dushaka icyaro cyujuje ibyangombwa aho umuturage agira imibereho myiza ndetse n'ubushobozi. Nanone tukagira n'ubutumwa twihaye kugira ngo tuzashobore kugira uruhare kuri iyo ntumbero yacu bwo gufasha abaturage kugenda barwanya ubukene buhoro buhoro, ubujiji ndetse n'uburyamirane. Ariko kandi nabyo kugira ngo tuzabigereho tukagira n'intego. Intego ya mbere nyamukuru niyo kurwanya ubukene. Muri uko kurwanya ubukene icyo duharanira cya mbere nuko abaturage bakwihaza mu biribwa ndetse bakongera n'ubukungu bwabo mu by'amafaranga. Icya kabiri ndi ntego ya kabiri niyo guteza imbere uburezi. Iya gatatu niyo guteza imbere ubuzima bwiza bw'abaturage. Iya kane niyo kuzamura uruhare rw'umuturage mu bimukorerwa. Iya gatanu niyo gufasha abaturage kurushaho kwiteza imbere bo ubwabo batariliye akimuhana kuko ngo kazi imvura ihise. Indi ntego navuga niyo gushyigikira amashyirahamwe tuyafasha kwiyubaka kugira ngo arusheho gukora neza. Iya nyuma ikaba ari iyo gukora imishinga muri rusange ifitiye abaturage benshi akamaro. Abatuye akarere ka Nyaruguru abenshi batuzwe n'ubuhinzi n'ubworozi
abaturiye parike ya Nyungwe. Ubuhinzi bw'ibirayi ni umwe mu butanga umusaruro mwinshi kandi butunze benshi cyane. Mu kubafasha kongera umusaruro, umuryango Adenya washinze ikigo gifasha abahinzi mu gutubura imbuto y'ibirayi kugira ngo bagire umusaruro mwiza. Iki kigo gikorera mu nkengero za parike ya Nyungwe ahazwi nko mu gase gitanga mbuto ki. Ese kimari icyo bakorana nacyo? Uyu ni umuyobozi w'iki kigo. Yombe. Hanita Hirsesa in the France, ndi umutekinisiye ushinzwe ubutubuzi bw'imbuto, cyane cyane mpereye muri iyi nzu ubona ituro yita Greenhouse. Tubwire gatoya ku bijyanye n'ituburiro rikora mbuto ki, ritanga imbuto ingana iki mu mwaka, noneho ifasha iki abaturage baturiye hano no muri Nyaruguru hose muri rusange? Nakoze. Iyi mbuto y'ibirayi ituburirwa kuri iki kigo ihera mbere na mbere ku butubuzi bw'imbuto shingiro. Imbuto shingiro ikomoka mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi muri laboratwari mu Ruhengeri. Hava imbuto bita vitropla. Vitropla ni imbuto iba yakorewe muri laboratwari, ikaba ari imbuto iba izwi ko itagira ubuziranenge, itagira indwara na ntoya ibisohokanye muri iyo laboratwari, ijana ku ijana iba ari umuziranenge. Iyo rero niyo dutangiriraho, tukaza tukayihinga hano, tukayituburira muri iyi nzu y'ituburiro. Mu mwaka hagurwa ingemwe nk'izo ngizo zo mu rwego rwa gushingiro zigera mu 12,000. Iyo mbuto rero niyo dutubura mu gihe cy'amezi atatu cyangwa ane, ibisohotse maha yasaruwe ikagenda tukayishyira mu mirima ihari kuri iki kigo, tugatuburamo imbuto bita prebase. Imbuto bita prebase ibanziriza iyibanza. Iyo mbuto dutubura toni zigera hagati ya 50 na 60, hanyuma izo toni 50 hagati ya 50 na 60 imbuto zitarenga toni 10 nizo zongera gukoreshwa hano kugira ngo zigwizwe. Mu gihe cy'umwaka hano hasohoka toni zigera hagati ya 180 na 200 zikwirakwizwa mu makoperative yandi atubura kugira ngo zibashe kugera ku bahinzi bose noneho muri rusange. Bifashisha iki abaturage baturiye hano n'abatuye muri Nyaruguru muri rusange? Abaturage batuye hano abenshi bamwe bafite imirimo bakora mu mushinga w'icyayi, abandi bakora muri iki kigo. Dufite abakozi bagera hagati y'150 na 160 bakora buri munsi, babona amafaranga rero ku buryo gukura imbuto aha ngaha bakajya guhinga iwabo atari ikintu kibagoye. Ku bijyanye no kubona imbuto y'indobanure nziza, nabyo tubwira inyungu abaturage bahano bafitemo n'abaturage b'Abanyaruguru. Imbuto inyungu barayifite cyane kuko mu minsi yashize imbuto abaturage bajya kuzikura muri Nyamagabe ahantu hitwaga ku Kitabi, akazana imbuto zidafite ubuziranenge batera, kandi murazi neza ko ubuhinzi bw'ibirayi bisaba igishoro kinini. Yatera yajya gutangira kubagara ibirayi bikuma bigapfa. Ni ukuvuga ko inyungu bafite ni uko imbuto ivuye aha ngaha iba ifite ubuziranenge ku buryo umuhinzi wese igishoro ashyizemo aba azi ko azasarura nta mpungenge, nta burwayi ahuye nabwo mu murima we. Rutiti ni mu murenge wa Muganza. Aha niho Adenya yubatse ikigo gikomeye kigisha abahinzi guhinga ku buso buto ubuhinzi bw'imboga n'imbuto, ndetse no korora amatungo magufi, byose bigakorwa harengerwa ibidukikije. Ese iki kigo gifasha gite abahinzi? Uyu ni Muhongerwa Judite ushinzwe ubuhinzi mu muryango wa Adenya. Hano mu kigo shuri cya Rutiti ni ikigo gishinzwe kwigisha ubuhinzi n'ubworozi kandi buberanye n'ubutaka bwa buri muntu, ndetse tukaba turi icyitegererezo cyangwa se turi intangarugero hano mu karere ka Nyaruguru. Twigisha ubuhinzi bw'imboga zitandukanye ndetse n'imbuto n'ubworozi bw'amatungo magufi. Twigisha kandi tukanakwirakwiza uburyo bwo gukoresha ifumbire y'imborera ndetse n'ibirundo iva muri ayo matungo magufi, kuko twasanze ifumbire y'imborera gusa itanga umusaruro mwiza. Twigisha kandi abaturage uburyo ubuhinzi butabangamiye ibidukikije.
tugenda mu karere kose ka Nyaruguru ndetse no mu mirenge yose twigishamo ubuhinzi burambye butangiza ibidukikije. Tugere no gato tusubiye inyuma ku bijyanye n'ubuhinzi na ubuhinzi bw'imboga ni ubuhe bwoko bw'imboga hano mwigisha abaturage baturiye hano kugira ngo bamenye kuzihinga kuzirya no kuba wenda banazikoramo business bakabazigurisha. Murakoze cyane. Hano ku kigo cy'ishyaka rutitsi dufite ubuhinzi bw'imboga butandukanye, dufite imboga zisharira zirimo nk'isogi, isogereza n'iza mboga za kera intoryi. Izo zikaba ari imboga nziza cyane zifite akamaro kanini cyane cyane mu kuyungurura amaraso cyangwa se kugabanya umuvuduko w'amaraso. Zinafasha uburyo bwigogora iyo twari ibiryo byinshi bituma igogora rigenda neza. Hari n'ibindi n'izindi mboga rero twavuga nka karoti, ibitunguru, izo ni imboga zo mu bwoko bw'ibijumba ziribwa ari ibijumba kandi nazo zitanga amafaranga, zifite n'akamaro kanini cyane nazo. Hari n'izindi mboga rero turya nk'ibibabi, harimo amashu, izi mboga z'imbwija ndetse n'imboga ziribwa nk'imbuto cyangwa se indabo. Aha twavuga za puwavuro, shufurere, izo bazirya ari indabyo cyangwa imbuto. Imboga rero hano mu rwego rwa business umuntu aramutse ahinze imboga yabonamo amafaranga menshi, kuko buri munyarwanda wese mu ifunguro rye rya buri munsi burya yagombye kurya imboga, kuko imboga zibamo imyunyungugu ituma umubiri wacu urwanya imirire mibi. Abafashijwe na Adenya mu kigo cyayo cya Rutiti mu gukora ubuhinzi bunoze kandi bukorerwa ku buso buto, uyu munsi bahamye intambwe ikomeye bamaze gutera mu buhinzi bwabo ndetse n'iterambere bamaze kugeraho. Ubundi umuntu kubera ko iki kigo cya Denya kiduhugurira kubera ko dufite amasambu mato, ni ari ebyiri z'amashu nahinze. Nkinze ari ebyiri z'amashu nazigurishije ishu nkarigurisha amafaranga 70. Ayo mafaranga 70 narayegeranije mbonamo ibihumbi 60. 60 nahise mbiguramo agahene ndakorora. Ako gahene nako karurutse ubwo ngubwo kugeza igihe zabaye nyinshi baramo n'ikimasa. Biturutse ku mashu. Biturutse ku mashu. Ku buryo nanakuyemo n'inzu ncururiza mu bungubu kaba utege gafasha abantu. Byose biturutse kuri ayo mashu watangiye uti uhinga. Kuri ayo mashu kubera amahugu wabambaye. Ubworozi bw'ingurube, inkoko n'inkwavu ni umwe mu bufasha benshi bafite ubushobozi buto. Ubu bworozi nabwo mu kigo cya Rutiti burigishwa ndetse abaturage bagaragaza kwishimira ko bigishwa korora. Ushinzwe ubworozi muri Adenya aratubwira uko bafasha abaturage ndetse n'ibyo bamaze kubafasha kugeza uyu munsi. Murakoze cyane. Twarugana Ntwari Siridiyo, aho ndi umukozi muri Adenya ushinzwe ubworozi. Siridiyo rero dusanze hano ku Rutiti kuri kino kigo, ni ubuhe bwoko bw'amatungo mwigisha abaturage ba hano korora? Murakoze cyane. Ubwoko bw'amatungo twigisha abaturage korora ni amatungo magufi, harimo inkwavu, ingurube ndetse n'inkoko. Mu nkwavu rero dufite hano, icyo twashishikariza abaturage korora amatungo magufi ni uko amatungo magufi ashobora kororwa n'umuntu uwo ari we wese ufite agasambu gatoya, kandi kuko ntibigora aho kubaka ibiraro ahantu hanini cyangwa ngo bigore mu mwanya wo gushaka mu buso bunini buhagije bwo kubahane. Byarahindutse byinshi, cyane ko abantu bitabira kuza kugura amagi kandi bakishimira no kuza kugura inkwavu zo korora, kuko nabo baba batubwira yuko zibaha amafaranga zikabaha n'inyama. Noneho ikindi cyiza bishimira cyane ni uko bakuraho ifumbire yo guhingisha imboga, nazo ziri muri bya bindi bibafasha kurwanya imirire mibi. Ifumbire rero y'amatungo magufi ni nziza, ifite intungagihingwa zihagije, niyo mpamvu tubona ko hari icyo bahindutseho kandi bishimira ko batangiye kurwanya. Aborozi bo mu karere ka Nyaruguru bororera amatungo magufi mu ngo zabo, uyu munsi bamaze gutera intambwe ishimishije kuko bamaze kugira ubumenyi mu korora amatungo magufi ku bufatanye bw'ishuri ryigisha abahinzi bya Rutiti. Ndetse bamwe bavuga ko bahereye ku nkwavu nke bakaba bageze ku nka. Iki kigo twabanje gukorana mu buryo bwo kunyoroza amatungo y'inkwavu,
bampaye inkwavu eshanu inyagaze nye n'urusekurume izo nkwavu ndazitunga ziranyororokera mu gihe cyo kororoka nagerageje kwitura bagenzi banje batatu umwe mwitura inkwavu enye izo nkwavu zakugeje kuki bose inkwavu nzangira kamaro ko naroroye ifumbire ivuyemo ndayikoresha mu buhinzi bw'imboga n'inyama ndazibona kuko ntashoboraga kubona uburyo nazibona kandi bitanga ahabwiye inkwavu nyinshi cyane kubera ko urukwavu rumwe ntirubura nk'inkwavu nk'umunani iyo bose ubona ko kugeza uyu munsi ufite zingahe mu rugo mfite nkeya kubera ko narazigabanije mfite nk'inkwavu icumi ariko kubera ko zihora zibyara nta kibazo ugurisha urya ngurisha nanarya ndetse hari n'abana nshobora guha nk'umwana wanyahiri ibyatsi amuhurukwavu akagenda akiyororera ku buntu kuko nakuyemo amahugurwa nagiye handi menywa uko abahirya no hino bakora uko akantu gato kabyara kanini nashoboye kongera n'ubwenge mu bumenyi ibidukikije bidasigasiwe ntaho isi yabigana bw'impamvu umuryango Adenya washyize imbaraga mu kurengera ibidukikije wigisha abaturage uburyo bwo guhinga batangije ibidukikije ahubwo babibungabunga ibi bikorwa binyuzwa mu bukangurambaga buhabwa abavuga rikumvikana ndetse n'abayobozi mu nzego z'ibanze yewe bukamanuka bukagera no mu mashuri ese abaturage bageze bafata ingamba mu kurengera ibidukikije murakoze duhugura ibyiciro bitandukanye duhugura icyiciro cy'abahinzi n'aborozi tugahugura icyiciro cy'abanyeshuri barangije umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye n'abarangije umwaka wa gatandatu abo ngabo tubahugura kugira ngo abazashobora kujya hanze bazashobore kuba bakora nabo ibikorwa birengera ibidukikije tugahugura rero n'abadufasha gutanga amahugurwa ku bandi ari abajyanama b'ubuhinzi ari inzego zatowe z'urubyiruko cyangwa iz'abagore hanyuma n'abahagarariye amakoperative n'abatekinisiye b'utugari n'imirenge hano hagiye kwakunda kuvuga ikibazo cyane kijyanye n'uburyo imvaruganda n'andi mafumbire akunda gukoreshwa iyo ngava mu nganda nyine agenda akaba yakangiza ibidukikije ku buryo ushobora gusanga hano ikitwa inzuki kitakibaho ubwo buryo mukoresha iki mukangurira mutabantu uburyo bashobora gukoresha ifumbire y'imborera umusaruro ukaguma ari wa wundi badakoresheje imvaruganda murakoze twebwe hano mu kigo shuri cya Rutiti tuhigishiriza abahinzi n'aborozi uburyo bwo guhuza ubuhinzi bakora bw'imboga n'imbuto no guhuza n'ubworozi bw'amatungo magufi nkaha mu mirima ya Rutiti nta mvaruganda igihagera mu myaka itanu ikigo kimaze nta n'umunsi n'umwe turakoresha imvaruganda kandi byagaragaye ko ifumbire y'imborera ivuye kuri ya matungo magufi itanga umusaruro ndetse no kurenza wa muntu wakoresheje imvaruganda kuko we biba byamusabye n'andi mafaranga iyo rero ugeze hano iyo bahageze basanga dukoresha ifumbire y'imborera gusa bigatanga umusaruro tugaheraho ngaho tunabigisha nabo ubwabo korora ya matungo magufi bakabona na ya fumbire y'imborera nziza kandi ihagije hanyuma nabo bagakoresha imborera gusa aho kugira ngo bajye kuvanga n'ayo mavaruganda nakoze cyane Umwanzuza konga arakagwishanga inyuma y'ishyamba Ibikorwa umuryango Adenya ukorera mu karere ka Nyaruguru bimaze kuba byinshi kandi bifasha benshi ikigezweho ni ukwagura imbago bongeraho gukorera aho uyu munsi bageze no mu karere ka Nyamagabe Adenya kandi ifite n'indi mishinga minini izafasha mu guteza imbere ubukerarugendo mu karere ka Nyaruguru turahirwa Juvenal n'umuhuzabikorwa wa Adenya umushinga wa Pima mu byukuri twari dusanzwe dukorera mu mirenge mike cyane ya Nyaruguru igeze kuri 5 ku rwego rwacu nka Denya kuko uwo mushinga tufatanyije na Koporwa na Koporwa nayo ikagira indi mirenge yakoreragamo noneho tukagira n'indi mirenge 4 twakoreragamo
Inyamagabe muri iyo mirenge twafataga utugari tubiri tubiri ukuba ko muri Nyaruguru twari dufite utugari 10 muri Nyamagabe dufite utugari 8 ariko ubu noneho ibikorwa by'uwo mushinga tugiye kubyagurira mu mirenge yose ya Nyaruguru kuburyo imirenge itagerwagamo no mushinga nayo tugiye kwigeramo kandi tugiye no kugera mu tugari twose kimwe no mu tugari tw'imirenge yose 4 dukoreramo muri Nyamagabe. Noneho tuvuze ku proje nini ya Kibeho nayo wayitubwira gatukayidusobanurira uko iteye uko izakora n'ibyo izafasha. Eh murakoze mu byukuri uwo mushinga nise umushinga ukomatanyije wa Kibeho muri uwo mushinga turateganya gutunganya igishanga cya rwa Buganda giherereye muri uwo murenge nyine ku buryo tugitunganya neza tugatunganya n'inkengero zacyo ndetse tukanahakora ikiyaga cyashobora gukurura bamukerarugendo. Nanone muri uwo mushinga turateganya ko iruhande rw'ubworozi bw'amafi dushobora no kuhakorera ubworozi bw'amatungo magufi nka buriya wabonye bw'inkwavu nazo zishobora kugaragarira abantu benshi bajya baza aho ngaho bahegereye nabo bakajya bahigira uburyo bashobora kuhororera ayo matungo magufi. Intambwe imaze guterwa mu guteza imbere icyaro irashimishije. Ibikorwa bya Adenya birakomeje haba mu kuzamura ubukungu mu karere ka Nyaruguru, kwita ku mibereho myiza ndetse no kwimakaza imiyoborere myiza y'umuturage ijambo akagira uruhare muri gahunda za Leta. Ndabashimiye mwanya natwe mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Ikiganiro nk'iki ni ubutaha. Ukeneye ibisobanuro birambuye kuri ikiganiro wahamagara ku murongo w'ikigo cy'akarere ka Nyaruguru ni 4166 cyangwa ugasubuga rwa internet rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw. Geneteo Brede Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Gaho impetso ziriya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge umuturage ubunaganye ikigo cy'imari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yovagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku gikongo ariko ubu ntatandukaniro by'abanyagikongoro n'abanyarwanda bandi cyangwa mu migi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse